twabambanzaga twese ariko twaje hano turi batatu umwe yasigaye ku rugo ntabwo twari buze twese undi ni umukozi utagengwa n'itorero ukora akazi ke ka buri munsi w'umujyanama nawe ntabwo yari kubona uburyo bwo kuza njye ni ubwa mbere ngeze hano kuri uno musozi ariko amakuru yabo turayazi urumva rero umuntu wese wagize umugisha wo kuzura umwuka wera mu itorero rya Pentecote hari abaciye umuyoboro imana ntibishimirwe kuba tumushyinguye nk'abana be yabyaye ariko atazi icyo twashaka kuvuga gikomeye cyane bavuze abuzukuru be bavuga n'ubuvivu bwe ariko afite n'abandi benshi mu mwuka ntabwo ndi buvuge byinshi ahubwo ndashaka kuvuga ngo buri wese Samuel agiye gutaha yahagaze imbere y'abantu aravuga aravuga ati nimushije njyewe n'urujya rwanjye ahagarara imbere y'abayoboye arababwira ati ndagiye nk'uko abandi bose bagenda ariko nimugire icyo mushinje iryo ni ijambo Samuel yavugiye imbere y'itorero kandi abashimye Imana ko na Philippe nawe byaba ari urukozasoni icyo nshimira Imana ni uko abo bose batatu uko buzuye umwuka wera bwa mbere barangije neza byari kuba dukozwe n'isoni tuvuga ngo umuntu wuzuye umwuka wera bwa mbere atashya atya ariko umuntu wuzuye umwuka wera bwa mbere atashye neza mu Imana icyubahiro ntabwo turi butinde hano kuko ibyo twavuga ni byinshi amateka bayavuze ko yabatijwe n'umurimo w'imana uko wagutse mu rwanda kandi kanizi nubwo yabivugaga yihuta hari ibyo atababwiye hari akarongo banditseho bavuga ngo imana yashohoje amasezerano ye kuko muri 2012 yagiye no mu bihugu by'i burayi nawe rero ahageze imana yaramutambagije kandi yari yarabimubwiye mbere ko izamutambagiza hanyuma rero irabisohoza abasore abato abasaza asize twese twifuza kuzataha na Pasiteri Philippe Niyitegeka natwe tuzataha tuva mu Mana urakoze ikindi ku mutima ndakivuga turi hariya ku irimbi nanjye ndifuza kuza kumushyingura nta musezero bwa nyuma ikindi akibabwiriranye urakoze bashije nibategure hariya protokole y'uko tugiye gusezera turagira ngo tuze gukora iki gikorwa twihuta byibuze nk'iminota itarenze 20 ndasaba umukecuru n'abana baze hano hafi hanyuma bashumba nimunyarutse vuba vuba umudiyakoni ndifashe kwaranja yego turabanza dusenge abasezera bahita bake mushumba perezanta rega kugira ngo muze musengere iteraniro hanyuma dukomeze n'iyo ndirimbo ya 2027 wabanye n'umugaragu wawe kwa murinda imyaka 95 muri nosi kandi ukaba ushimye yuko arangiza urugendo rwe amahoro abato n'abakuru turi hano turagusaba umugisha mwami kugira ngo natwe urugendo twatangiye tuzarusohoze amahoro kandi n'abatararutangira bahishurirwe igikwiriye gukorwa ku bw'ineza yawe n'imbabazi zawe turagushimiye ku byo wakoze byose turasabira umugisha abantu bose baje hano umwami gutabara ubagirire neza turasabira umugisha abagize ibyo bakora byose ukuboko kwawe gukomeza kurushaho kwigaragaza kandi turasabye kugira ngo mwami uzibe icyuho cya Philippe haba mu itorero haba mu muryango uri imana yawagira abandi uhamagara bakagukorera kandi bataryarya ku bw'ineza yawe imbabazi zawe ukomeza kudufasha muri byose tubisabye imana kandi tubyingingiye mu izina rya yesu kristo ngo kumusaraba amen turirimba indirimbo ya 2020 muryango ubwo inkanda z'uwiteka zizavuza mu ijuru habaye urya munsi izuheruje
kijijwe mu misi bose bazugasa Thank you.
Kazi Antoine asenge Imana asengere n'ijambo tugiye kugezwaho n'umuvugizi ari nawe tuyoborera uyu muhango washimye kugira ngo umukozi wawe Niyitegeka Philippe ashobore gusarurwa kandi ajye kuruhuka n'imirimo ye igende imukurikiza. Mwami turagusabye mu uyu mwanya turi aha ngaha ufashe umukozi wawe ugiye kutugezaho ijambo kandi ijambo ryo kumuhumuriza ryo gukomeza imitima ab'umuryango n'itorero ryawe n'abandi bose. Mwami umwumvishe umuyobore kandi ubuntu bwawe bukomeze kugaragara aha hantu. Tubisabye Imana mu izina rya Yesu Kristo ugeza n'umwami wacu. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Ni kenshi tujya gushyingura, nagira ngo rero uyu mwanya kuri njyewe ni umwanya udasanzwe kubera ijambo ngiye gusoma, ijambo ry'Imana igitabo cya Yobu ibice bitanu, basoma mbere ku murongo wa munani, basoma imirongo miremire urihangana. Imana ivuga, ntabwo yavuganye nawe. Amatwi ariko ari njye wumva ashatse Imana kandi Imana akaba ariyo negurira ibyanjye niyikora ibikomeye bitarondoreka n'ibitangaza bitabarika, niyo ivubira isi imvura igasandaza amazi mu mirima, niyishyira hejuru aboroheje n'abahoroga ibashyira mu mahoro, yica imigambi y'ishakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo, kandi Imana itegera abanyabwenge mu buriganya bwabo n'inama z'abishakura ikazubika, bahura n'umwijima ku manywa barindagira ku manywa y'ihangu nka nijoro, ariko umukene umukiza inkota zo mu kanwa kabo ndetse n'umutindi mukiza amaboko y'abakomeretse. Icyo gituma umukene agira ibyiringiro kandi akanwa k'abakiranirwa kazahuza, ayirwa umuntu Imana ihana. Nuko rero ntusuzugure igihano ishobora byose iguhana, kuko ariyo irema urumuma kandi akaba ariyo iyomora, irakomereza kandi amaboko yayo niyakiza, izakurokora ibyago bitandatu ndetse birindwi kandi nta kibi kizakuzaho. Mu gihe cy'inzara izagukiza urupfu, no mu ntambara izagukiza imbaraga y'inkota, uzahishwa intonganya z'ururimi kandi ntuzatinya kurimbuka kuje. Kurimbuka n'inzara uzabiseka kandi ntuzatinya inyamaswa zo mu isi, kuko uzasezerana n'amabuye yo mu gasozi kandi inyamaswa zo mu gasozi zizuzura nawe. Uzamenya yuko amahoro ari mu rugo rwawe, uzasura ibiraro by'amatungo yawe we kugira icyo biburamo. Niho uzamenya ko urubyaro rwawe ruzagwira n'abagukomokaho bakaba nk'ibyatsi byo ku isi. Uzinjizwa mu mva yawe ushaje neza nk'umuba w'ingano uhunikwa mu gihe cyawo. Dore ibyo ni byo twagenzuye dusanga ariko biri, byumve ubyigireho akamaro. Aya magambo tugiye gushyingura uyu musaza, ariko aya magambo uyu musaza yavuganye n'Imana.
uyu musaza yavuganye n'Imana. Tugiye kumusubiza rero mumva ye nta bintu byinshi mbabwira, ahubwo ni ibintu cumi hafi cumi na birindwi Imana igirira umuntu uyishaka. Ni ibintu hafi cumi na birindwi Imana igirira umuntu uyishaka. Ntabwo rero ndi bibatindire, aya magambo ni aya Muzehe Philippe kandi ni ayacu natwe twese, kuko we yashatse Imana kandi Imana aba ariyo yiyegurira. Ibi byose rero nk'uko mbisomye, Imana yagiye bimukiza, yagiye imukiza inzara, yagiye imukiza ibyago n'amakuba. Hanyuma rero icyago cya karindwi mukishije n'uyu mubiri, icyago cya karindwi n'umubiri. Uyu mubiri twambaye ni icyago ugomba kuzakizwa mu gihe cyawo, nk'uko twabyumvishije bamwe bagikizwa nabi ariko abandi bakagikizwa neza. Filipo rero akishijwe icyago cya karindwi, ari nacyo cya nyuma atazongera kubabara ukundi. Icyago ntabwo azongera kubabara ukundi, kuko ni Imana yamuhaye isezerano ambwira ngo nzagukiza ibyago bitandatu ndetse birindwi. Icyago cya karindwi rero ni umubiri. Umubiri urababaza, umubiri uragora, umubiri uravuna, umubiri utera byinshi tujya tubona. Hanyuma umurongo wa 27 uravuze ngo uzinjizwa mu mva yawe ushaje neza, uzinjizwa mu mva yawe ushaje neza nk'umuba uhunikwa mu gihe cyawo. Igihe cya Filipo ni iki? Kandi Filipo yari ashaje neza, nta kintu yari ashigaje inyuma. Murumva ari ikintu yari ashigaje inyuma? Ntacyo. Ashaje neza nk'umuba. Nibyo nanjye tugiye gukora nk'itorero, ibyo tugiye gukora nk'inshuti nk'abavandimwe, ibyo tugiye gukora nk'umuryango. Nk'uko Imana yabimubwiye yuko azagenda ashaje neza nk'umuba uhunikwa mu ngano, icyo ngicyo nicyo tugiye gukora. Ndasoma irindi jambo rimwe mu Bakorinto ba 2, ndibwira ni ibice 4. Hano twese ndahabona abana bato, ndahabona abantu bakuru. Nagira ngo mbibutse yuko uyu mubiri ni urwabya rworoshye, ni urwabya rworoshye. Umenye wabasha wenda guterura ikintu kinini, wagira imbaraga nyinshi, ariko nifuza yuko nk'uko umusaza Filipo aduhaye urugero rwiza, yuko muri urwo rwabya rworoshye Kristo yaturamo. Kandi nk'uko ijambo Pawulo ryabivuze, iyo turi hano tuba tumeze nk'aho dukubitwa hasi, ariko nta nubwo tugira gute, ntabwo dutsindwa. Satani yibwiye yuko urupfu wenda dushobora kuba dutsinzwe kubw'urupfu, ariko mu izina rya Yesu urupfu Yesu yarugize iki? Irembo. Dukubitwa hasi ariko ntabwo tugira gute, ntabwo dutsindwa. Kuba turi hano rero nubwo turabizi ni kurupfu, ariko abafite uburyo barambura ibiganza bamenye ko ntabwo dutsinzwe. Ntabwo dutsinzwe kubw'itorero nk'uko nabivuze hariya haruguru, ibyo nari nababikiye. Kuba Filipo yarakiye umwuka wera akakira agakiza agakorera Imana, uyu munsi muri iyo mibabaro, muri ibyo byago n'amakuba, mu byo yahuye na byo byose, ariko kuba adatsinzwe, natwe ntabwo dutsinzwe. Dushobora kwiheba ko tubuze umusaza, ndetse dushobora kwiheba ko urupfu rumujyanye, dukubitwa hasi, ariko ntabwo tugera gute, ntabwo dutsinzwe. Kubera ko dufite ubutunzi mu nzabya zoroshye, Imana ifite uko yabikoze. Bene data rero ndashoje, ndagira ngo nsoze icyo Imana yavuganye na Filipo, yuko azinjizwa mu mva ye ashaje neza. Ashaje neza, ashaje neza. Kandi ibyo ni ibyo twagezeyo ngo dusanga ariko biri. Mwese ntimwabigenzuye? Niko twabigenzuye dusanga ariko biri. Hanyuma rero iri jambo nubwo yagiye araribabwira ngo ariko yaba ari njye mbashatse Imana, ayaba ari njye mbashatse he, bana be buzukuru be harya wawe ni umutoya ngo bamwise na konjogora byumve abashaka Imana na kanjogora Yeah.